Okay, Prince, hari ikibazo tujyanye mu rugo? Yeah. We go home for chill. Na. Ese kutasi byo mu rugo. Ikiste. Go vacances zarangira. I'm going to go to the house. I don't know how to do it. Sometimes Gadete nk'iyo turi kumwe twenyine hari igihe nyine mpanga kumubwira nk'amakosa ye tukayaganiraho. But akandusha umujinya sometimes ari nje bindenga nkarira uje wakana ko dukundana bigira inzira mane kwa ko byose ari byo aho kujya mbi hakane kandi atari byo twabiretse niba ari byo ushaka niwo bishaka tubireke naho bigeze tubireke ibyo yifuza agusubira ibyo yifuza. But nyuma ntago menye ukuntu kacinze feelings zanjye akazigarura nyine nkashiduka twasubiye muri mood like twiyunze none se nibya cyese niba ukunda kujyayo okay nimbikubwira uremera nemera ikintu
Cadette rero nawe yabaye ikibazo mu muryango. Uriko nyine urumva ko ngiye nari mbizi ko badakundana. Ariko uri kumva kuzajya ngo ubwire buri umuntu wo mu muryango najyaga kuvuga ngari ku mundi kuvuga ngo kahe dufite na proof akabazanya abafoto ari ku Instagram ndapfuye. Ariko nkagira imana yuko ari tumwe yagiye andikaho ngo bro ni kamera. Sauce. Karahari kamera. Iyi nyinshi nagiye nagwaga nanditse. Nkavuga ati subura abana abantu babakundana. Akajyandikaho ngo bro ngo hoya ngo barakundana ngo na muntu umwe utabizi nyine ubwo bibi kibazo. Ariko nawe hatangiye kuvugana na Mary nyine bagiye babiganira na ba sisters bandi arayibaganiriza. Nuko inzira y'urukundo rwacu meze. Hanyuma wowe ku giti cyawe se nago watezaga intambara. Asi kuki ushaka kumbe. Hari umunsi umwe retse. Tubwire. Ari umunsi umwe reka mbateye story. Nigitangira gukundana n'uyu mukobwa umunsi umwe. Nari mfitanye meeting na Kadete. Nuza riders. Ekomva? Ndadufite ku meeting ya riders. No no. Uyu nguyu ikora UK. Hari amazi iminsi ngahe bivuge neza. Harashize nk'ibyumweru nka bibiri. Kumva? No no. Kandi cyabiteye. Eh? Ekomva? No no. Ndaje ndamubwira ro sasa naye bye ndavuga. Kubera yuko bishobora guteza ikibazo aramutse yumva kurumva ibintu bigwe yaratarabyizera neza ko ndakundana nawe. Ewan. Atanabyizeraga turi kumwe gusa iyo twatandukanaga yeah. Nitaga mbona arakane. No no nimubwiza kuri mubwira ko ngiye kumitingana Kadete ariko ari about business. No no ndamubwira sasa kugira ngo kwa kutugiye kumitingira hafi hano ku ishuri kandi uyiga ijoro. Nutaha ndamubwira nutaha uduceho nyine dusangire naribi. Umwana ambeshya nk'abyemeye. Umwana aragenda mu ishuri yizi iminota nk'itatu. Kubera gufuha gusa. No kwiheba yumva uba atuka. Yumva nyine yumva ngo za baraka zite bari kumwe n'ibiki. Umwana ahita asohoka mu ishuri arakwepa ahita yitahira. Ahita agenda arifungirana akuraho telefone. Hashize umwanya. Ngira Kadete ndambwira ngo ariko ngo none se ngo wamuhamagaye ngo akaducaho. Atashye.
Bretse gaturi kumva kumva rata kumanze we wasoje kumva rata narangije arangije aravuga ngo kadete nyina mbwa se wa mamaga yakaducaho tukanamenyana kumva ndangije ariko nayo imbizi kwiya yaba ari siriki nabanteje muri kumva ndangije ikintu naje gukora niki nahise njya kuri toilet mamagara uyu mukobwa sanga phone zose ziwe yashije bretse gato abyumvise rata sanga zose ndavuga nimbibwira kadete arahita yumva arahita yumva atari comfortable nyine kumva aramva atari comfortable avuga ati nabangamye ikintu cyabaye numva kadete namwetse ko nta kibazo tunasoje irandi rimbo kamwe nibwo iri gisoka kamwe urayibona akora kamwe mani noneho kadete arambwiye ngo tuyitwikire tusoje aho ngaho turayisunda turayibyina sinzi niba yibuka video katigeze gupostinga kadete ansundisha ukuntu urabyibuka yateje ikibazo gikomeye iyo video noneho hashize nk'iminsi nk'itatu nibwo bayenyoheje kugira ngo niyunge n'uyu bwabyo byanwaye imbaraga nyinshi cyane n'amafaranga menshi But ikintu nanga cyane cyane kuririnda arafuha cyane nyine kandi aragorana like afunga umutwe arafuha sometimes nyine hari nk'igihe yes nawe naga bashaka kumva ko ndi kumwe na Kadete je nk'ibyo sinyeneye kubyumva sirimwe sikabiri mbyumvisha uziko abantu basigaye bamfata nk'ikigoryo uziko basigaye bamfata nk'ikigoryo kubera wowe But utekereza ko munda n'umuntu namwe twatanabwo. Bro sivuze iki? Bro bivuze iki? Urumva ari ibintu rero birenze kuko nyine uzagakina uri gukina ushatse wanamwita sister wawe ugushatse wanamwita n'ikindi kimwe. Face me umbwire. Man umaze kwangiza ubuzima bwanjye nirwa ngupostinga abantu bose mani bazi ko nkundana nawe. None urashaka kwigira mu player ku rwego rwo hejuru. Mu playing nange bibone. Ha but za nchaka. Mu playing nange bane ko nzi guplaying. Don't baby me bikore nanje rero ko mbiyuze kubikora wasanga kadete mu rugo none se ugira ngo uje kwikora bamagara kanga ngo baby ngiye kuri ya kadete ni uracyaka ariko wabimbwira niyo kuri rugo ngo postinga karakana karasaze kirwa ga postinga umuntu utagakunda uri kunyica ubuzima bro urabona ndamutse check amanze ngo bwene ndamutse nandukanye nawe umuryango wacu urabizi uwe wanye sinzi niba ubizi cyangwa ujya umuposti ukabanza kuba hiding man ndarambiwe I'm tired of this uri kumva abi nyine yabifata nabi yumva ko nyine hari yumva ko twagiye kumucitinga kadete na umuntu usanzwe mu buzima bwanjye ntabwo ibyo nshaka kubyumva ariko cece kamaze wasanze ndi kumwe na kadete man iyo nza kuba nkundana nawe uratekereza yuko nari kumwe we yari kureka ko ngena dukundana ibyo nk'ibyo sibindeba ntago ngomba ibya kadete ntago bindeba wamusanze mu buzima bwanjye she's my friend okay noneho nimba ari inshuti yawe ari inshuti hagati ugiye gucuruza hagati y'umukunzi n'inshuti uri kumva baby relationship ntago bivuze ko ngomba gutandukana n'inshuti zanjye noneho ikintu na kimwe ujye wirengagiza amana ibaze njya kujya muri Miss Rwanda nazengurutse media zose mvuga nkundana za bayi bicibiki abandi bakobwa bari bari hariya bafite aba boyfriend ariko barabihakanye mana barabihakanye ariko nago ujye uhagaciro yuko nge nemeye ko nkundana nawe nari mfite uburenganzira bwo kuyakana nanjye nkajya gushaka niba uko ujya gushaka iriya ngo ni Kadete but nanjye naragusapotinze ariko ntibakwizaga ukeka ko bose abandi abari akobwa abandi aba boyfriend bari batasapotinze reba Instagram yanjye yose yuzuye wowe nago uriho wowe nago uriho ese uracyeka ibyo ngibyo bya ntamigisha down nkumva yuko man you have to choose uri kumva urimuranira stress umva nkubwira icyo ndi kuvuga hano ibyo ndi kuvuga ndi kwivuga mu kinyarwanda sindi kwivuga mu kindi kirimi njyewe ndambiwe kwirirwa unkompi yaringana Kadete uri kumva but ntago fuck you